Tugiye kurebera hamwe ibimenyetso byo mu muhanda. Ibimenyetso byo mu muhanda ni bya bindi mujya mubona bishushanyije mu muhanda. Habamo ibimenyetso bikurikira. Ibimenyetso bya mbere, ibimenyetso birombereje. Kurombereza no gukomeza nta hantu na hamwe ukase. Dore uko mubibona, ibimenyetso birombereje ni ibi. Ibimenyetso birombereje habamo umurongo udacagaguye. Uyu murongo birabujijwe kuwugenda hejuru, birabujijwe kuwurenga. Icyo gihe urenga ugiye kujya hehe? Bibujijwe ugiye kujya hehe? Bibujijwe ugiye gukatira hehe? Bibujijwe ugiye guhindura icyerekezo. Bibujijwe ugiye kujya mu kindi gice cy'umuhanda. Bibujijwe ugiye kunyura ku muyobozi ukuri imbere. Uwo ni umurongo udacagaguye. Ku bantu bajya bakora ibizami bya pratique cyangwa ibizami byo gutwara imodoka, ibi bibazo by'amategeko y'umuhanda bijya bibatsinda kuko baba batazi amategeko y'umuhanda neza. Kuba rero wakwiga amategeko y'umuhanda ntibivuze ko uba ushaka kubona permis provisoire gusa, ahubwo buri muntu wese ugenda mu nzira nyabagendwa agomba kumenya ibi bikurikira. Umurongo ucagaguye. Uyu murongo ucagaguye birabujijwe kuwugenda hejuru, birabujijwe no kuwurenga keretse ugiye guhindura icyerekezo, ugiye kujya mu kindi gice cy'umuhanda, ugiye no kunyura ku muyobozi ukuri imbere. Mu yandi magambo, nubwo wemerewe uyu murongo kuwurenga, nta gupfa kuwurenga gusa kereka hari impamvu nyakuri ibiguteye, ariyo guhindura icyerekezo, kujya mu kindi gice cy'umuhanda cyangwa kunyura ku muyobozi ukuri imbere. Reka turebe umurongo ucagaguye ubangikanye n'umurongo udacagaguye. Uyu murongo ucagaguye ubangikanye n'umurongo udacagaguye, umuyobozi wese uri mu nzira nyabagendwa yita ku murongo urushijeho kumwegera, yubahiriza amabwiriza y'umurongo umwegereye. Icyitonderwa: ibimenyetso birombereje byera byo mu muhanda byose bigabanya umuhanda mo kabiri. Ikindi kandi bigira ubugari bwa santimetero 10 kugera kuri 15. Reka turebe ibimenyetso byambukiranya umuhanda. Iyo tuvuze ibimenyetso byambukiranya umuhanda, ni hahandi imodoka zishobora guhagarara, hamwe mu cyapa imodoka zihagarara. Ibimenyetso byambukiranya umuhanda bigaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga bahagarara umwanya muto. Hahandi mu cyapa buriya ibinyabiziga bihagarara umwanya muto. Hari igihe usanga abakozi babifitiye ububasha basanze ibinyabiziga bihahagaze umwanya munini, abayobozi babyo bavuyemo, bagahita babafatira ibihano kuko bitemewe kuhagarara umwanya munini. Intangiriro n'iherezo h'ibimenyetso byambukiranya umuhanda hagaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga bahagarara umwanya muto. Ubyumve rero, nuhagera uzahahagarara umwanya muto. Aho abayobozi b'ibinyabiziga bahagarara umwanya muto hagaragazwa n'ibimenyetso byambukiranya umuhanda. Ibimenyetso byambukiranya umuhanda bigira ubugari bwa santimetero 20 kugera kuri 60. Reka dukomeze turebana ibindi bimenyetso. Iyo tuvuze ibindi bimenyetso wumva iki? Ni ibindi bimenyetso bitari mu bimenyetso bimaze kuvugwa haruguru. Hari umurongo ucagaguye w'umuhondo. Uyu murongo ucagaguye w'umuhondo ugaragaza aho ibinyabiziga bishobora guhagarara umwanya muto. Ushobora gusanga ku nkengero y'umuhanda hari umurongo w'umuhondo ucagaguye. Uwo murongo uzahita umenya yuko ugaragaza ibinyabiziga bigomba guhagarara umwanya muto. Tugiye kureba umurongo mugari wera. Uyu murongo mugari wera bawushyira ku nzira nyabagendwa ku nkengero z'umuhanda. Ugaragaza iki rero usanze ahantu bawushyize? Uyu murongo mugari wera ugaragaza inkombe mpimbano z'umuhanda. Icya kabiri, ugaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga bashobora guhagarara umwanya muto cyangwa munini. Uyu murongo mugari wera ugira ubugari bwa santimetero 40 kugera kuri 60. Tugiye kureba imirongo migari noneho yera, iba ari myinshi. Iyo mirongo iteganye cyangwa se ibangikanye n'umurongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri. Imirongo migari yera iteganye n'umurongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri igaragaza aho abanyamaguru bambukira. Iyi mirongo migari yera nayo igira ubugari bwa santimetero 40 kugera kuri 60. Umurongo wa kare ubangikanye n'umurongo w'ingirwa mwashi ugaragaza aho amagare na velomoteri byambukira. Umurongo wa mpande eshatu. Uyu murongo wa mpande eshatu ugaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga n'amagare Aho abayobozi, uyu murongo wa mpande eshatu ugaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga bahagarara akanya gato iyo bishoboka. Cyitonderwa: ubutambike bwa kare n'ubw'ingirwamwashi bugira santimetero 40 kugera kuri 60, naho ubuhagarike bwa mpande eshatu n'ubw'ingirwamwashi bungana na santimetero 50 kugera kuri 70. Imirongo ibiri iberamye igaragaza aho abayobozi b'ibinyabiziga bategetswe cyangwa babujijwe kunyura. Iyo mirongo itandukanyijwe n'intera ya santimetero 20 kugera kuri 30. Buri murongo ugira ubugari bwa santimetero 10 kugera kuri 15. Cyitonderwa: uturangacyerekezo n'inyuguti zibyanditse tugira ubugari bwa santimetero 10 kugera kuri 30, naho uburebure bungana na santimetero na metero 2 na santimetero 50. Iki kibazo gikunda kugaruka kenshi mu bibazo bikunze kubazwa mu mategeko y'umuhanda. Ucyitondere, ufate agakaramu wandike kandi wicare wige, kuko kwiga bitera kumenya. Uturangacyerekezo n'inyuguti zibyanditse tugira ubugari bwa santimetero 10 kugera kuri 30, naho uburebure buzaba kuri metero 2 kugera na metero 2 na santimetero 50 zitarenga. Uturangacyerekezo tw'ibara ryera dushyirwa hafi y'amasangano. Amasangano murabizi ko ari ahantu imihanda ihurira. Utu ngutu turangacyerekezo muri kutureba tuba turi mu muhanda kandi dushyirwa hafi y'amasangano. Ibimenyetso by'agateganyo bishobora gusimbura ibimenyetso birombereje biri ahantu hamwe. Iyo tuvuze ibimenyetso birombereje, ni ya mirongo igabanya umuhanda mo kabiri: umurongo udacagaguye, cyangwa se umurongo ucagaguye, cyangwa se umurongo ucagaguye ubangikanye n'umurongo udacagaguye. Ibimenyetso byo mu muhanda bishobora kuzuza ibyerekanwa n'ibyapa. Muri rusange, ibimenyetso byo mu muhanda bishobora gukora umumaro nk'uw'ibyapa. Hagati y'uduce tw'umurongo ucagaguye habamo intera ingana na metero 1 kugera kuri 5, cyangwa se metero 3 kugera kuri metero 15. Iyo uduce tw'umurongo ucagaguye twegeranye, tugaragaza ko umurongo ukomeje cyangwa se umurongo udacagaguye ugiye kuwegera. Uduce duto ducagaguye turi hagati y'umurongo ucagaguye n'udacagaguye tuvuga iki? Tuvuga ko umurongo ukomeje ugiye kuwegera. Reka turebe ibimenyetso bimyatsa. Iyo tuvuze ibimenyetso bimyatsa, wumva iki? Ibimenyetso bimyatsa ubundi ni itara ry'umuhondo rimyatsa rishyirwa ahantu habi cyane. Iryo tara rivuga ko abagenzi bose barigana banyura aho ngaho iryo tara riri bashobora kurenga iryo tara cyangwa se barenga icyo kimenyetso barushijeho kwitonda cyane, kandi iryo tara nta kintu rihindura ku mategeko agenga ibyo gutambuka mbere. Ikindi kandi, iyo rishyizwe mu masangano, barishyira kuri buri nzira iri aho hantu. Tugiye kureba ibikoresho ngarurarumuri. Ibikoresho ngarurarumuri muri make ni utugarurarumuri dushyirwa ku nzira nyabagendwa. Utwo tugarurarumuri tumaze iki? Ibikoresho ngarurarumuri bigaragaza inkombe z'inzira nyabagendwa, kandi icyo gihe ibyo bikoresho ngarurarumuri bigaragaza aho umuhanda urangirira mu bugari bwawo. Iburyo rero bashyiraho utugarurarumuri dusa umutuku cyangwa umuhondo w'icunga rihishije. Umuhondo w'icunga rihishije, ngira ngo mu masomo agiye atambuka narariberetse. Ibumoso bashyiraho utugarurarumuri dusa umweru. Ubizirikane yuko utugarurarumuri tuba turi iburyo bw'umuhanda tuba dusa umutuku cyangwa umuhondo w'icunga rihishije, ibumoso ni umweru. Ibikoresho ngarurarumuri rero ni uko nguko biteye.